Mwaramutse neza abakurikiye channel Igicumbi cy'Umuco Nyarwanda TV. Uyu munsi tugiye kwiga irindi somo rijyanye n'ururimi rw'Ikinyarwanda ryitwa inshoberamahanga. Ariko mbere yo gutangira, tubanze twibaze ngo: ese inshoberamahanga ni iki? Inshoberamahanga zakundaga gukoreshwa mu muco nyarwanda, zigakoreshwa n'abasizi, zigakoreshwa n'abantu babaga bazi kuganira, bazi gutebya, bazi gutera urwenya, zigakoreshwa n'abahanga mu mashuri bagamije kuryoshya imvugo yabo, bagamije kwigisha neza, gutanga ubutumwa neza, ariko bakabikora mu buryo bw'imvugo zihanitse, mu mvugo zijimije, ku buryo uwo ari we wese udasobanukiwe atapfa kubyumva. Mbere tubanze twibaze ngo: ese inshoberamahanga ni iki? Ni igihe gisobanuro cyangwa inshoza y'inshoberamahanga? Umwana bamubajije ngo inshoberamahanga ni iki, yasubiza ngo iki? Inshoberamahanga ni imvugo ihanitse umuntu wese atabasha kumva, ayumva ari uko abanje gusobanuza cyangwa se kumenya inkomoko yayo. Inshoberamahanga ni imvugo umwenerurimi yumva, ariko umunyamahanga akaba adashobora kuyumva keretse babanje kumusobanurira. Tugiye kureba inshoberamahanga zikunda gukoreshwa mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Nubwo zaba ari nyinshi cyane, ariko izo ngiye kubabwira ni iz'ingenzi cyane zikunda gukoreshwa. Nawe ushobora kuba uzi izindi ukazazongera muri izi ngizi. Ariko izi ngiye kukubwira ni izikunda gukoreshwa cyane mu mvugo yacu ya buri munsi cyangwa se mu mbwirwaruhame no mu bundi buzima busanzwe. Guca mu rihumye, guca igihugu umugongo, guca igikuba, guca iryera, guca umugara, gucika intege, gukoma yombi, gukura ubwatsi, kuba ibyatsi, kwandika umunani, gushakaho aka munani, guta inyuma ya Huye, gutererayo utwatsi, kuvunagura ibiti mu matwi, kutareba umuntu n'irihumye, gushyira agati mu ryinyo, kwikinga inkori mu maso, kwigira uw'ejo, kwiraza i Nyanza, kwigira nyoni nyinshi, gushishwa nabi, guta muri yombi, gutwara intambike, kwiraba ivu, kugwa mu kantu, kuruca ukarumira, kugira akaboko karekare, gukubita inkoni izamba, guhaguruka n'imizi n'imigano, kuvugira ku mutsi w'iryinyo, mu gicuku cya mvahe na njyahe, gusya utanzitse, kugerekaho urusyo, kogeraho uburimiro, kubura shinge na rugero, kubura epfo na ruguru, gukenyeza rushorera, gusigara iheruheru, gutaha amara masa, kwimyiza imoso, kubyina ku mubyimba, kuba mu mazi abira, kwirya ukimara, kwisiga ukisanga, gutega zivamo, kugosorera mu rucaca, gucurangira abahetsi, kwinyara mu isunzu, gutera isekuru, gutera isogi, gukubita igihwereye, kuruhira inyatsi, gutera inkunga, gutuma ishyiga guhaha, gutera amashyiga, gutera isekuru, gutera isogi, gukubita ubusa nka sakabaka, gukubita igihwereye, kuruhira inyatsi, gukura inzira ku murima, gutera imvunga, gutera isahaha, gukura ubwatsi, gutera amashyiga, gutuma ishyiga guhaha, gutera agati mu ryinyo, kugenda nk'ifuni, kugenda amasigamana, kugenda inyuma y'ibirenge, kugenda wikandagira, kujya aho ruterwa inkingi, kugwa agacuho, kwiyicira isazi mu maso, kugenda amaterekamfizi, kugwa isari, kugenda biguru ntege, kugwa gitumo, kwiterera mu mata nk'isazi, kurara butunda, kwibuka ibitereko washeshe, kubura n'urutoboye, kumenya icyatsi n'ururo, kwigira nyoni nyinshi, kuvomera mu ntete, kwereka undi igihandure, kuvugira mu matamatama, kuvuna umuheto, gupfa uhagaze, gukubita amaso, kwimyiza imoso, gukuka umutima, kugenda nk'abagesera, kwimiramiza, gutera ubuse. Izo ni zo nshoberamahanga zikunda gukoreshwa. Inshoberamahanga zikaba ari ijambo rigizwe n'amagambo abiri, gushobera n'amahanga. Amahanga bikaba bisobanura ahantu hari abantu mudasangira ururimi rumwe n'umuco. Gushobera bigasobanura kuyoberwa cyangwa se kutamenya. Ibyo bigatuma, nk'uko nabibabwiye tugitangira, inshoberamahanga ari imvugo idapfa kumvwa n'umunyamahanga ubonetse wese, ni umwihariko w'abenerurimi. Rimwe na rimwe inshoberamahanga ishobora no kuyobera abenerurimi. Ku bw'ibyo, iyo nshoberamahanga yananiye n'abenerurimi bayita inshoberane. Murakoze cyane kuba mwadukurikiye, tukaba twize neza isomo ryitwa inshoberamahanga. Mukomeze mukurikire channel Igicumbi cy'Umuco Nyarwanda TV. Mukora subscribe, munareba, ibyo byose bizatuma channel yacu itera imbere. Uko itera imbere niko namwe muzatera imbere mu muco nyarwanda, kandi n'abana banyu barushaho kumenya ururimi rw'Ikinyarwanda, cyane ko muri iyi minsi bigoranye kubera indimi z'amahanga zaruvangiye. Murakoze cyane, Imana ibarinde.